ubwoba ikikango agahinda no gusaba ko bakagombye guhabwa ibisobanuro ni bimwe mu bitangazwa n'abaturage batuye muri aka karere ka Kamonyo mu majyepfo y'u Rwanda ngo nyuma y'abacunda nkari birwa bazenguruka mu ngo z'abagore batwite bakusanya inkari zabo bakibaza ngo icyo zino nkari zikoreshwa bikabayobera ngo dore ko nta n'ubuyobozi bwigeze bubaganiriza ngo nakarengane kwemera gutanga inkari zawe bakwiye kunyumira kuguha nk'ibihumbi 10 ku kwezi kumakuru numva mshira muni babahaga sabune ngo kawo muni ko babaha ko numva makuru nshira y'abantu bavuga musha makuru ngo baziteranga abagore ngo bavuze ibyara ko numvisha makuru mu bantu bavuga gusabiri ya bibazo bigenda bibaho natwe bijye bituyobera kuko buriya dukurikije wenda mu batubanjirije ntago twigeze twumva ko biriya bintu byakorwaga gusa tubashije kubibona vuba hari ni nkamuri uyu mwaka gusa rero nta makuru yandi tuzi tubibona kuriya cyakoze ngo icyo nabashe kumva muri byo nuko numvise yuko ngo umudami yabyaye baramuhaye iriya serivisi ngo bamuhembe umwambaro mu gihe ngo abaye ari kwa muganga ariko ubundi nta n'ikindi kintu mbona cyiza muri biriya kuko biriya bibaye ngombwa bishobora no kugira impinduka ku Banyarwanda sinzi ikintu bazikoze ariko barazigura zabaye amadolari bariya ziriya moto niyo nawe bacunda nkare byaratuyobe biriwa mu baturage bose birirwa bazigura ku bagore batwite abandi bati aha hashobora kurogerwa abatari bake rubanda bakarwararika ese abanyarwanda burya ikintu cyabo kibaranga ni ubugome bazi ubugome bwinshi hashyana kubuze yakuboneraho yarakubuze yakuboneraho ngaho ikintu kitwa uburozi ni ikintu kiba mu Rwanda rwose bararogada yarakubuze yakuboneraho ubuse wenda bamukubise 50 izo nkaru z'impe ntiyazibaha akamukoza icyo ashaka akamudadira ntazongere kubyara yazazamwe kuko ibintu bidasanzwe burya ntago twabigirira ikizere ngo tuvuge ngo nibyo wenda ari serivisi itangwa n'abaturage njye nari narakize ngo wenda ni nk'uburyo bwa leta bwabikanguriye ababyeyi kugira ngo bahane izo gahunda ariko ubundi ya numva nta nibyiza birimo oya twebwe baza kubaho manya bwo nago byabura ariko twebwe rago tubize ibyo bazikoramo numva ngo bazikoramo nginzoga ariko rago bize niyo zizatwica bazivamo niba inzoga tugiye kuzazireka rago bize umwe mu bashoferi wavuganye natwe nawe twasanze ari umucunda nkari nta hakana ko zino nkari bazikusanya ndetse ngo bakazijyana inyuma y'ibiro by'akarere ka Kamonyi nubwo nawe ngatazi icyo zino nkari zikoreshwa abawita rovu Rwanda ubwo tuzijyana ku karere niho dukorera inyuma yaho ariko zikajya i Kigali Uwiringira Marie Jose ni umuyobozi w'akarere ka Kamonyi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage ku murongo wa telefone yabanje kutubwira ko ari muri konji ariko ashimangira ko zino nkari z'abagore batwite zirimo gukusanywa mu karere ngo haba hari ubushakashatsi zirimo gukorwaho ubuyobozi ubuyobozi burabizi ariko ngendi muri konji ariko ubuyobozi burabizi n'ubushakashatsi barimo abaturage ntibatinya gushyira amajwi yabo ejuru bavuga ko hano harimo uburangare bw'ubuyobozi ndetse no kudaha agaciro ikiremwa muntu mu gihe ibimuvuye mu mubiri bijya gukorwaho ubushakashatsi nyamara atigeze amenyeshwa mu gihe ubuyobozi bwo budahwema kuvuga ko umuturage ari ku isonga hakwibazwa igihe umuturage azakurirwa mu gihirahiro ku bijyanye n'izi nkari zikusanywa bikakuyobera mu gihe bene zo basigara baririra mu myotsi ngo bagatahira uwo mu gusaba ahabwa ni inkuru ya Remi Ngabo nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda nyuma yaho hatangijwe amarushanwa y'isuku n'isukura kurwanya igwingira ndetse n'umutekano BTN TV yageze mu karere ka Nyaruguru mu murenge wa Munini isanga abaturage bo muri aka gace bose nta urwambaye bavuga ko bahagurukiye isuku ariko nanone ngo ari ibisanzwe bidatangiye ubu umutekano wari wose uturima tw'igikoni birirwa batwubaka buri munsi ubwiherero bwangiritse bwose ngo babukoze nk'uko aba baturage babitangaza tugiye kumara hafi kwezi korwa bijyanye n'amashanwa y'isuku turi gutunganya imihanda turi gutunganya ubwiherero ubona ko muri iyi minsi haguye imvura nyinshi ubwiherero bwabaye nk'aho busa nk'aho busenyutse ariko turi kubutunganya hari gukorwa imirimo y'ibikoni kugira ngo n'abaturage barwanye imirire mibi nubwo biri mu isuku
ariko baya nabasigira ko batarwaza imirire mibi hoteli byose nta na kimwe cyasigaye undi intego ya mbere ni ukugira isuku aho dutuye nubwo turi mu bikorwa by'amarushanwa ariko n'ubusanzwe isuku ibikenewe muri urwo rwego twagize amahirwe yo kugira ino gahunda y'amarushanwa dufatira ngo dusukure ibikorwa byacu birimo imihanda twiyubakiye n'utuma tw'igikoni ndetse tunageza gusukura uyu mujyi wacu kureba umujyi wa munini muri urwo rwego urebye nkanga tuyikora ikintu kiraro ubusanzwe cyasaga nabi ndetse kinateza umwanda amazi aturutse ruguru akaba yakwangiza uriya muhanda nubwo turi mu marushanwa rero ariko byanatugiye n'amahirwe tugiye guhita tugira isuku ndetse n'imigenderanire y'ahantu dutuye n'ibikorwa dukora nabyo tujye tubikora ahantu hatuje kandi hatunganye abo baturage bakomeza bavuga ko imyiteguro bayigeze kure ngo kandi ikindi biteguye kuba batwara iki gikombe ngo nta kabuza mu by'ukuri turishimira intambwe tugezeho kandi n'ahanini icyo bidufasha ni mu minsi mu gihe kiri imbere kuko abaturage bagiye guhita bafatiraho bajye babikora mu buzima bwabo bwa buri munsi ngendeye kubikora twakoze hirya no hino mu murenge tugomba kuba abambere aho ibihembo rwose bigomba kuba ibyacu Nirere Yvette Aline ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Munini yagarutse kuri ibi bikorwa barimo gukora ndetse n'ibyo bari kwibandaho muri rusange nawe yemeza ko iki gikombe bagomba kugitwara nta kabuza bakakigereka ku bindi basanganywe mu kabati kabo cyane cyane turi kwita ku mihanda migenderano turi mu marushanwa rero y'umutekano isuku n'isukura no kurwanya igwingira mu bana ku rwego rw'igihugu kandi n'umurenge wacu urimo muri gahunda rero dufite ya mbere ni ugusukura imihanda migenderano harimo n'aya mateme cyatangiye rero twiha gahunda y'uko buri cyumweru tuzajya dukora igikoni cy'umudugudu abana bakaza ababyeyi bakaza tukabira uko bakora bateka indyo yuzuye abana bakagaburirwa bagahabwa igikoma bagahabwa ibiryo n'ababyeyi bakabona rwo gutegura indyo yuzuye mu kurwanya rya gwingira twubatse uturima tw'igikoni tugera muri 205 kugeza ubu ngubu kuva iyo kampeni yatangira twiyongera ku tundi twari dufite twubatse ubwihero 171 muri ya gahunda yo kugira ubwiherero bwiza twagira ngo bunoge bwari bumeze nabi twagira ngo bunoge kandi bugire bube bubereye umunyarwanda wese muri ya kampeni y'isuku no gushikariza abaturage kugira isuku umuco iri rushanwa ryatangiye tariki 15 z'ukwa 11/2022 rikazarangira tariki 18 z'ukwa 12/2022 aho iyi mirenge yagiye ihiga imihigo igiye itandukanye iki gihembo kikaba kizatwarwa n'umwe mu mirenge izaba yarahize iyindi Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Nyaruguru ho mu murenge wa Munini Ubuyobozi bwa koperative Kominyabu n'abaturage bo mu murenge wa Nyamyumba akagari ka Busoro umudugudu wa Kabushongo nibavuga rumwe ku mpamvu z'amazi aba baturage bagaragaza ko basenyera agatwara ubutaka bwabo bavuga ko aya mazi ava mu binombe by'ikoperative icukura amabuye y'agaciro aya mazi ariko yo aturuka mu kinombe kirombe cy'amabuye bacukura haruguru yagiye asenya buriya niri apfo ntiwareba imirima yarashize twakomeje kubabyira nibuze baduhe na kararo barakatwimye abashinwa baragiye ariko ab'ibinombe nabo bageze aha ngaha barahakana ngo aya mazi isayabo gihombo cyo kirimo amasambu yacu yaragiye nose uri kubona atarangiritse yarangiritse turifuza baze bahadukorere bongere badusanire by'amazi yatwara ubutaka bwacu n'imirima byose twahage tuhageze abayobozi bakitegereza bakavuga ngo bagiye kubyigaho bazadusubiza bwacya bakaza ejo bakaza ndibagira icyo bakonde ndacyo mbega ndamwanzuro waho bari bafata uretse ko dutegereje twe turi muri tegereza ndakindi abayobozi ni abahe bageze nabo murenge ni abakarere abayobozi bahageze ni abakarere abayobozi b'akarere barahageze abayobozi b'iyi koperative bavuga ko aya mazi aturuka ku kuba umuhanda wa Busoro werekeza mu karere ka Rutsiro nta rigore wahawe bityo amazi akaba aturuka ku biro by'umurenge wa Nyamyumba no mu ngo z'abaturage badafata amazi ku bw'ibyo agahora asenyera abaturage no gutwara ubutaka bwabo ari nako bwemeza ko bafatanyije n'abaturage ibandikira ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu kugira ngo bushake igisubizo cy'iki kibazo ubuyobozi ntibwabasubiza uyu ni Karasira Seyi umuyobozi w'iyi koperative kuri iyo mpamvu ukunda amazi ari menshi
haramaza aturuka mu muri za ruhuru hakurya hariya muraza kuzibona yimwe na ni centre mureba namaza aturuka ku bisenge by'amazu byose amanuka ari mu mirima y'abaturage natekereza rero ko ari byangiriza imirima y'abaturage kandi ari muki nta kibazo abaturage bagira nuko uvuga ngo y'imvura guhiye kibiza nibwo iyo mirima yabigira abaturage murakoze kuvuga ngo amazi dukoresha ahangaha agenda ibirometero bigera mu 10 kuko tuyakura ku mugezi witwa Nyamwenda ugabanya Rutsiro na Rubavu ayo mazi twakoze umuferege cyangwa se umuyoboro uyakurayo uyageza hano muri mine ariko yageze muri mine nkuko mwabibonye hari ibigega bitandukanye biyafata bikayabika kugira ngo igihe dukeneye kuyakoresha tuyakoreshe iyo tuyakoresha rotation kuvuga ngo ajya ava mu kigega kimwe agaca mu binamba aho bogereza amabuye akajya mu kindi kigega kiyayungurura tugashyiramo moteri yongera kuyazamura ikayasubiza mu cya kigega cya mbere iyo akazi karangiye tuyafungira umwe ngumwe aba baturage nabo ntibahakana ko iki kibazo cyabanje ubwo abashinwa bakoraga umuhanda ujya ahari kubaka uruganda rwa gazi metane gusa abashinwa ubu basoje imirimo yabo amazi akomeza gutembera mu mirima yabo ari nako atwara ubutaka bwabo umushinwa yaraje arubaka amaze kubaka none haza yana mazi umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kugera mu mirima y'aba baturage yasanze ubutaka bwaragiye hasigaye ibinogo gusa nyamara imyaka yahingwaga muri ubu butaka niyo yari itunze imiryango gusa mu bigaragara nuko amazi aturuka hirya no hino mu ngo z'abaturage akirwa mu muhanda mu gihe cy'imvura kuko mu gihe cy'izuba n'amazi ajyarangwa muri aka gace nkuko twabitangarijwe na bamwe mu baturage baturiye ahubwo basanga ari abashinwa bubatse rigore nibageza ku kiyaga kuko bayigarukirije hafi ayamaza kisha akira inzira twahamagaye ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu kugira ngo buvuge ku cyo bugiye gukora kuri iki kibazo umuyobozi wako Kambugiri Defense ntiyitabye telefone tumwohereza ubutumwa bw'uko iki kibazo giteye adusubiza mu butumwa bwanditse ko atarakizi ariko ngo agiye gushaka amakuru hanyuma agikurikirane imiryango irenga 10 niyo ifite imirimo iri kwangizwa n'aya mazi muri aka gace ni mu gihe iyo witegereje ubona nta bundi bushobozi ifite uretse habakuraga maramuko pa Trike Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda.